virusi vya corona. Iyo ni New Vision Shop rero ikomeje kuzanira igira iti nyaboneka mukomeze kwirinda tutaza kubura abakiriya rwose kuko kirwara kiriya gikomeje gufata hasi hejuru. Turabifuriza ubuzima bwiza, murira ku byombo rwose bitunganyije bimeze neza mwaguzi iwacu muri New Vision Shop. Amatasi meza urayasanga muri New Vision Shop. Sababu ya gonjwa hili hatari, mwirinde. Tunakubwira rwose ukeneye ibikoresho byo kwirinda coronavirus uragana New Vision Shop Church and Family. Turahanga rwose mu murenge wa Mukarange aho imbere ya gare ugisohoka rwose urabona icyapa kinini cyane hejuru aho ngaho cyanditseho New Vision Shop Church and Family. Ubundi wirinde. Udukeneye ni kuri izo nimero. Wanafanya kila juhudi imyenda nk'iyo urayisanga iwacu muri New Vision Shop aho ni Kayonza. Abanyakayonza cyo tubifuriza rwose no kugubwa neza, mufite ubuzima rwose buzira umuze, mwitabira kwikingiza kandi nyaboneka mukomeza kwirinda. Ari nawe wakingiwe tugira tuti rwose gerageza ukomeze wirinde. Kwikingiza nibivuga rwose ngo ubambiwe burundu, komeza wirinde. Coronavirus irica. Coronavirus nta muti ifite. Coronavirus irica. Nta muti ifite. Ni New Vision Shop rero ikomeje kubifuriza ubuzima bwiza. Tugira tuti rwose mutugane imikeka myiza irahari, puberi z'ubwoko bwose nazo urazihasanga aho ni muri New Vision Shop. Iby'abana nabyo nuko birahari cyane ku bwinshi. Nuko viwanja vya ndege, imyenda y'abana, makanisa pia, ibitenge by'abadama, mipaka ya mabase, vimefunga, byose birahari. Pampa nziza byose birahari. Imepigwa marufuku ili kutulinda. Jameni, janga hili limetingiza dunia. Icyorezo kijegeza isi. Ni mikono zetu, nyaboneka ni mukaraba amaboko, mukaraba intoki. Waba uri mu rugo rwose, waba uhavuye unahagarutse, karaba intoki. Tuzingatie maagizo ya serikali, dukurikiza amabwiriza ya leta. Binadamu akili yake kifika mwisho, atindeka mbabwire ndio wakati mwafaka Mungu aite Mungu. Mureke Imana yitwa Imana, tunamuomba adusaba Imana uyu muwaji turwanyirize uyu mwicanyi. Yemwe tunasema turavuze natsindwe igendere, atureke twongere tugaruke mu mirimo yacu. Abakeneye rwose ibintu nk'ibyo byose ni muri New Vision Shop. Makuvurori meza byose turabisanga muri New Vision Shop. Urahamagara 0788 biteguye kuguha ibyo ukeneye byose. Coronavirus irica nshuti yanjye, cyangwa se uduhamagare kuri 0728017935. Coronavirus ikikora n'ukwica. Kuri WhatsApp dusanga kuri 0788 patikana dawa irimo irica, nta muti irabonerwa. lazima tujichunge, twirinde turebe ko twayitsinda. kinge na maambukizi ya corona. Serious rero ikomeje kugutunganyiriza. Ni Revolution Serious rero ikomeje kugutunganyiriza. Igira iti ibirori byawe rwose ukeneye ko tugutunganyiriza amakwe, bijyanye n'ubukwe byose muri Revolution Serious biri gukorwa. Cyane ko tugutunganyiriza tugane. Decoration nziza turayiguhera ku mafaranga make cyane. Hamagara muri Revolution Serious. Telefone 0788 Inyara rwose turayikesha kuko na sonorisation turayikora neza.
Majwi meza, sonorisation live, ngira ngo urabibona rwose ko dutunganya, turayikora neza. Bityo ukeneye amafoto, kamera, byose nabyo turabikora, ni muri Revolution Studios. M Production kuri mixer rwose aba yafashemo, agira ngo ibirori byanyu bigende neza. Decoration z'ubwoko bwose zirakorwa, ibyo byose ubikeneye nta handi wabisanga, ni muri Revolution Studios. Turategura rwose kubyifuza, mabara wahisemo niyo tugutegurira. Decoration ubwoko bwose washaka, ari mu bwoko bw'amatara birakorwa, ari mu bwoko bw'ibitambaro birakorwa, cyangwa se mu bwoko bw'indabyo, aho bishyize hose tujyayo, kandi ibyo byose birakorwa ku giciro gito. Inyera nk'izo uzikeneye rwose nazo, amatorero aba hari ku bwinshi, turaguha ukihitiramo, ibirori byawe bigasusuruka, na byose ni muri Revolution Studios.